biri hirya y'umwuka wera ni intambara no kudasobanukirwa ibimenyetso runaka. Hinduranya intebe na mugenzi wawe, ibintu byo urankura ku ntebe yanjye unshyire ku yande, ese uwo ni wongeye kucana mu ntebe nawe nzi yavuye yaje gute? So rero ibi ni ibintu bikomeye nkweretse, ni pati ya mbere, tuzagira pati nyinshi. N'iki ukwiye gusobanukirwa, bakoresha ibimenyetso. Hari uwo nabonye aparitse imodoka mu rusengero ngadakandagira hasi, hari ugenda hejuru y'abantu, hari ukubwira ngo urya ikintu kitabaho, hari ukubwira ngo hurutura amafaranga ngo biba by'ikaritusi ngo bihindutse amafaranga. Imana yanjye, Imana yanjye, Imana yanjye, Imana yanjye, Imana yanjye. Mbega amaraso ya Yesu wapi. Kuvuga amaraso ya Yesu ntibirimo, kuvuga umusaraba wa Yesu ntibirimo, ni ukwigira bakaramya gusa, nta kwihana, nta kugira gute. Ndaza kubigaruka aho hantu kihabona ni ikintu cya mbere, kuko Bibiliya ivuga yeruye ngo utemera kuvuga Yesu ko ari umwana w'Imana kandi akaba atabasha kumwegera muvuge. Amavuta kandi agira amateka, ubuzima bugahinduka. Mwiyerekwa ry'umushumba Rivera Ntambabazi Jean Baptiste, ubwo yasengaga Imana yamuhishuriye abantu benshi batsikamiwe n'amateka mabi, imuha amavuta ngo gendo uyasuke kuri bariya ubuzima buhinduke. Amavuta kandi agira amateka, ubuzima bugahinduka. Amahoro y'Imana, umugambi w'Imana no gukora kw'Imana y'Imana kandi twari Imana yakoze kwambutsa ikitongo kandi bikomeye kandi mukomeze kugubwe neza, mukomeze ko gusenga ntukabihagarike. Nyaboneka burya uzahagarika indiho gusenga ntukabihagarike, kuko bihagaritse burya ikintu cyo gutakaza mu buzima bwawe. Rero uyu munsi kubera ibibazo by'abantu benshi ntabwo nivuye ku nzozi. Iki cyumweru ni ugusobanura ijambo rivuga ngo nubona ibimenyetso nk'ibi mu rusengero uzi ubwenge, hindura imitekerereze n'imyumvire, umenye neza ko Satani hari ibyo arimo akora cyangwa se imbaraga z'abarozi bamaze kwinjira cyangwa se hari ibyo gukorana. Tukaba tumaze kwibaza ngo bitandukanye yo kuramya ubona ariko hari ibimenyetso runaka bitabye hafi cyane ukurikirane uzagikora iminsi runaka uzakomeza imiti wamenya ndetse n'ibyo wamenya neza ibyo urimo ukora kugira ngo utaza kuvanga uko benshi bakuranga mu biganza ibyo badakwiye. Rero ngo tutabita tubona mu isi. Rero ndashimira umukozi w'Imana ku buryo watsimbaje ikibazo, nongere ikibazo umudamu muri Patoni wambaye ikibazo. Reka mbwire ushimire mushiki wanjye nawe uri aho ngaho muri Denmark wabwiye ikintu ngo tuganireho kugira ngo n'abantu bagera kuri 7 hari ndetse na muvandimwe wanjye uri muri France ndabona umugabo mugenzi wanjye ndetse n'abandi 2 bari mu Rwanda kugira ngo umwana mu karere ka Gasabo uri Nyamasheke undi wabigiye n'umudamu haramwiherwa mu kari mazaruguru hehe, ariko bakibaza ngo tuzamenya kuri ubu tuzamenya kumwe bwabera minisitiri cyane ko mu cyo atari ndetse atari basa naho umuntu yitambura kuri akumva kumenya akavuga akabashikira nyayo imukwiye kugira ngo cyo gufata urwego rwapanzwe mu gufata kubera ko iyo dusobanukiwe ibintu tubasha kuvuga neza mu buzima bwacu. Deja uvuye mu bapfumu uje gusenga, ariko nabo usanzwe aho batandukanye bagukunze, ahandi nta Mana ihavugwa, ahandi nta kintu cyakoreshwa, ahandi ugasanga ibintu bikomeye biri aho ngaho. Rimwe na rimwe ukabona bitandukanye n'ibyo bapfumu, bitandukanye n'ibyo barozi, birasa n'ibyo wasize aho ngaho barakora kimwe. Ni gute rero ushobora kwitandukira neza ngo aho ndi koko naragiye cyangwa se naragutse cyane narafashe nabisobanukiwe. Rero ni ibimenyetso byinshi cyane ariko tuza kudevelopa kugira ngo bari ibintu bigira nko kwituma cyangwa bitandatu kandi nuko nyine mbona gushaka kwereka neza ngo itorero ndimo ndabona burya hari amadini mwita ngo ni ay'abanyamubiri, ariko wajya ugasanga naho Imana iri kurushaho mwita abanyamwuka wabihangishije. Imana ibaho umucyo w'izina rya Yesu Kristo mu izina na Rivera Ntambabazi
inshuti yanyu akagasohoka bakunda cyane aho kumugabera mu akandagira amateka aho kwibaza ngo ndi hehe kuki bitagenze aho nizasanga banaguhanurira ibintu bisohore bagusengera ntukire wanakire bikagaruka bavuga ngo Imana iguhaye umwana wamubyara akaba agiye kwireba uvuga ngo Imana iguhaye ugasanga buri gihe birimo intambara nyinshi cyane Imana ikibazo cyane reka dusinga Imana n'ikijyambere nubwo nashaka kuvuga ntuze ndetse n'imbazi nuko cyane ndetse n'ibikana bityo nawe ukabasha gusobanukirwa uwari wa Isiraheli Imana y'amahoro kandi Imana y'imbaraga zitangaza cyane Imana y'ikijyambere kandi Imana wese ndagushimiye ko uri umukiza w'amaboko kandi ugiye imbaraga ndakugira neza ngaho nyine rero byose ufashe bagenzi bawe byose kandi n'ugabera n'ibindi bose baha imbaraga ubahe n'uburyo kandi bakabare kandi barengere bakomeza n'uko byinjiye bisanzwe kuzayikira inama Imana ibaha umugisha rero ijambo ry'Imana muri Matayo 24 ubutumwa bwa Yesu Kristo ubwanditswe muri Matayo 21 aravuga ngo n'abahanuzi b'inyuma bazaduka begere ko hari amagambo asobanura ngo n'abahanuzi benshi inyuma bazaduka bayobye benshi 24 akavuga ngo kuko abita Kristo n'abahanuzi b'inyuma bazaduka bakora ibimenyetso bikomeye n'ibitangaza kugira ngo babone uko bayobya n'intore niba bishoboka kuko intore kubyo ntabwo byakora muri Mariko 13:24 akavuga ngo kuko hazaduka bita Kristo n'abahanuzi b'ibinyoma bakora ibimenyetso n'ibitangaza kugira ngo babone uko bayobya intore niba bishoboka aya ni amagambo yerekana ibigomba kuza by'inzaduka kandi muri mwe ubwanyu hazaduka abantu bavugirira ibigoramye kugira ngo bakurure abigishwa inyuma yabo hazaduka byakozwe nka 20:30 kandi muri mwe ubwanyu hazaduka abantu bavugira ibigoramye kugira ngo bakururire abigishwa inyuma yabo Abaheburayo 13:9 ntimukayobywe n'inyigisho z'uburyo bwinshi bw'inzaduka kuko ibyiza ari uko umutima wakomezwa n'ubuntu bw'Imana udakomezwa n'ibyo kurya kuko batitaye kuri ibyo bitabagiriye umumaro ni amagambo tubonye agaragaza ndetse ari mu isezerano rishya kuko ntibigaragaza abigisha abanyabigwi aho no muzatangira ubundi muri Bibiliya ya kera bavuga ngo ntibamenya umuhanuzi yaje kuza nyuma bamenya n'umuhanuzi rero nifuje ko tuganira aya magambo kugira ngo twinjire ni ikihe kimenyetso ese wamenya gute ko itorero usengeramo Satani yarikizemo intebe abarozi bakoreramo abanyabyaha bakoreramo hari nk'ibinyoma hari n'ingorane nzi neza ko ubumwe bw'abera bakurikirana muzi gushakisha inzira zose zo gusobanukirwa hari n'aho wakwigisha ibintu nk'ibi amatorero amwe akarakara andi akavuga ibindi ashaka andi agakora ukundi akeneye kandi ugasanga ntacyo nari ndimo gusobanurira ibi bintu ukwiye kwitondera ukabimenya wahavuga utari ko pasiteri atagira undeba nabi ngo ndarwanya imyumvire ye kuko njye nta dini mfite nashinze nta ryo ndagushinga rwose vuba aha ngaha ntaryo muragenda kera byaba simbizi ariko icyo nshaka kuvuga ni uburyo ki tugomba kumenya ngo aha nsengera ni ku bose bagiye bambaza nakubwiye icyo bita mu minsi y'imperuka hazaduka amadini menshi burya n'abahanga mu gusoma hari amagambo agaragara muri Yesaya avuga ngo icyo gihe abagore 7 bazishyira hamwe bati tugende dushaka umugabo tumwitirirwe bamubwire ngo twe tuzitunga twigaburire ariko twitirirwe izina ryawe burya abenshi bibeshya yuko bavuga abagore oya bavuga itorero ko uyu munsi
umuntu avuga ati reka dusohoke mu itorero tugumuke dushinga iryacu, bakishyura bakodesha sare bakamucumbikira bakamugaburira byose bakabikora, umuntu nyine bakitirwa ngo shumbwa na kanaka. Amusosore kuvuga iri jambo bishobora kuba ari ibintu bizima, ariko nko tubanze turigene ngo dute ni iyihe, ni ukumenya ngo ese aho ndi koko nta mbaraga z'umwanzi zihari, nk'uko twayibonye mu gitabo cy'Urwandiko ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo na Matayo ibice 22:11 ngo n'abahanuzi benshi b'ibinyoma bazaduka bayobye benshi. 24 muri Matayo hakavuga ngo kuko abiyita Kristo n'abahanuzi b'ibinyoma bazaduka bagakora ibimenyetso bikomeye n'ibitangaza kugira ngo babone uko bayobya intore niba bishoboka. Ibigomba kubimenya, uzasanga hashi naho muri ko byanditsemo n'ubutumwa bwiza bwanditsemo, ariko ahantu ushaka cyane mu Baheburayo ibice 13:9 ngo ntimuyobywe n'inyigisho z'uburyo bwinshi bw'inzaduka, kuko ibyiza ari uko umutima wakomezwa n'ubuntu bw'Imana udakomezwa n'ibyo kurya, kuko abitaye kuri ibyo bitabagiriye umumaro. Imana itugire neza cyane. Rero ngiye kwereka ibimenyetso simusiga bizakwereka ko itorero urimo umwanzi Satani arifitemo intebe, abarozi arifitemo intebe, ndetse ariyo mpamvu rimwe na rimwe abakurambitseho ibiganza aho kugira ngo ukire warushijeho kuremba, abagusengeyeho kugira ngo ushugire ikibazo, ndetse navuze ngo tanga ibikora bashobora guhura n'ingorane ku buryo amahirwe wifuzaga atariyo wabonye. Imana iguha umugisha woherereye muri Amerika, muri Canada, i Burayi, hirya no hino ku isi, abari i Rwanda, bari i Kigali, Nyamasheke, ndetse n'abari za Rutsiro, n'abari za Gatsibo, mwese Nyagatare, ndetse n'izindi ntara, ndetse n'imirenge, ndetse n'utugari, ndetse n'uturere bigize igihugu cy'u Rwanda. Shuhuje umuntu wanjye uherereye aho bita ndumva mpagize ibanga, ariko nta kundi muri hangana nari ngiye kubavuga, kandi umuntu baramuzi bamukiye gusa. Imana ikomeze kurinde, nyaboneye kwambika imbaraga, kandi message narayibonye umbwira ko unkurikiye muri ubwo buryo. Ni ibihe bimenyetso? Ikintu cya mbere na mbere ugomba kumenya nuko muri urwo rusengero batavuga Yesu. Izina rya Yesu baryigizayo, bakavuga izina ry'Imana kuva ku wa mbere kugera ku wa kane no ku cyumweru, ariko ntuzi neza ngo baravuga Imana, kuko hari icyo twita imana nyinshi n'Imana ubwayo. Ngira ngo abaga mu Cyongereza n'ubisobanura cyo bita nyine bigirwamana cyangwa imana zindi bandikaho inyuguti ya gangufi, no hakabaho n'Imana. Ugasanga muri bo izina rya Yesu risa nkaho nta muntu ritekereza. Imana yankoreye ibi, Imana yankoreye ibi, Imana yankoreye ibi, Imana. So ugategereza ko basenga. Hari n'abasenga ntibasoreze mu gihe ngo mu bisemwe izina rya Data twese n'Imana ry'Umwuka Wera. So aho hantu rero nuhicara ugasanga kuvuga izina Yesu ni nk'ikintu kiraho, gusanga Imana. Uhitondere, ibi yaravuze ngo uzogezwa wese atari Imana aza avumwe, uzapfukama akavuga irindi zina atari Imana ishobora byose. Rero ugasanga abantu ntabwo bashaka kuvuga izina rya Yesu Kristo, kuko twirukana abadayimoni mu izina rya Yesu, dukira indwara mu izina rya Yesu, tubaho mu izina rya niryo zina twahawe dukwiye gukirizwamo. Rero niba uri muri urwo rusengero hashobora kurangiza umunsi batavuze izina Yesu, kandi no kwirukana abadayimoni ugasanga wapi, ugasanga bivugira Imana, gusanga Imana yanjye, aho ushaka wagira ubwenge ukibaza kuki izina rya Yesu bitavugwa. Hari n'uwanambwe ngo Imana ngo ntigifite imbaraga, ngo Yesu ufite imbaraga. Nabyo bikahamwe ubuyobe, kuko hari ababikora kubera iki? Hari abayobya abantu kubera ubuswa n'ubwenge buke, ariko hari n'abayobya abantu kuko bafite inyungu, bazi icyo bakora, bazi icyo barimo, bazi icyo bahagazemo. Nge nirinze kuvuga bya Illuminati, Freemason n'ibindi bantu bakora, ntabwo ushaka nge ndivugira ikimenyetso byerekana ko mu itorero wica. Icya mbere kuba batavuga izina rya Yesu mu buryo bwose bushoboka, kandi aho ngira ngo nawe urahaza. Imana yanjye. Mbega amaraso ya Yesu wapi. Kuvuga amaraso ya Yesu ntibirimo, kuvuga umusaraba wa Yesu ntibirimo, ni ukwigira bakaramya gusa, nta kwihana, nta kugira gute. Ndaza kubigaruka aho hantu kihabona ni ikintu cya mbere, kuko Bibiliya ivuga yeruye ngo utemera kuvuga Yesu ko ari umwana w'Imana, kandi akaba atabasha kumwegera muvuge.
ko muri we muri iryo torero izina Yesu barashyize ku ruhande. Rero Imana ishobora kuba ari uwo mushumba, Imana ishobora kuba ari imandwa mu icyo gihugu urimo, Imana bavuga ntubuzi ngo ni Imana yihe, ikora gute, ivuga gute, iri hehe. Icyo ni icyambere ugomba kwitondera. Nujya no mu cyumba ntibavuga izina rya Yesu, ukaba navuga izina rya Yesu, niba uzi ubwenge ufite aho unyura caho, kuko uri mu nzira itari nziza. Icyo ni icyambere. Wavuga ngo se pasiteri ibintu ubikuye, buriya nta rindi zina twayo gukirizwamo, ni izina rya Yesu Kristo wenyine. Mwibuke na Yohana yari afite intumwa ze. Petero abagezeho arabaza ngo mwabatijwe mu batizo ki? Ngo twabatijwe wa Yohana. Ngo nuko arababatiza, abatiza mu izina rya Data wa twese n'iry'Umwana n'iry'Umwuka wera. Babona kuzura Umwuka wera. So rero ahantu uzumvira izina Yesu bitamentioninga mu byo bigishamo, mu byo bavuga, cyane cyane ntabwo urebera ku babwiriza ubutumwa binjiyemo, urebera ku murida uhagarara imbere cyangwa umuyobozi w'itorero akigisha muri we, akakubwira ukuntu ugasanga mu cyimbo cya Kristo niwe urimo uvugwa nkaho yasimbuye Kristo muri urwo rusengero. Aho rero ni ikimenyetso simusiga, haba mu cyumba, haba mu iteraniro, haba kuri yuko mwaganira, haba kuri Zoom, haba ahantu hose, umuntu udashyira imbere izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Kandi ba Yesu ni benshi. Hariho Yesu witwa Yusufu, birivuga ba Yesu barenga 3. Jya umenya ngo ni Yesu umwana w'Imana. Ibintu ahenshi ntabyo bavuga. Njya numva n'abasenga bagasoza badavuze amen, uko birwanya bakwisengesha. Umuntu akavuga Imana Imana, ariko Imana ni nyinshi we. Uwagufashe yitwa Imana, Imana ni nyinshi, ariko Yesu ni umwe. Iyo rero ni ikintu cya mbere ugomba kwitondera, ukamenya ko ukwiye gusenga Imana. Icya kabiri, kubona umuyobozi w'itorero adakoreshwa n'Imana mu buryo bugaragara, afite izindi mbaraga, ibindi bimenyetso ari bukoreshe biri mu tuntu. Mu by'ukuri Pawulo yagiye akoresha imbaraga z'umwuka we, ariko uyu munsi usanga hari ibintu bibi cyane, bakoresha utumenyetso simusiga, ibintu bitangaje ngiye kuvuga cyane, mu kigwi cyo gushyiramo umusaraba cyangwa bakanawihorera, ugasanga mu rusengero kuri alitari hari nk'ifoto y'umushumba w'itorero. Burya nta makuru mufite. Irya foto imuri imbere niyo muri gusenga nuko mutabizi. Niyo mpamvu bavuga Imana gusa, badashobora kuvuga izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Mbabarire kubivuga, nzi neza ko hari abashumba batari buryoherwe na bino bintu, ariko ukuri kuravugwa, kuri kuganirwaho, tubwira abantu. Urabona buriya muntu ntukugutenjanye kibarwa cyangwa kiyagijwe. Imbere ku gatuti aho gushyiraho n'umusanda musarabureke cyangwa kiriho na decoration, ariko akubiseho ifoto ye, cyangwa se ku muryango w'urusengero akubiseho ifoto ye. Ashobora kubikora atabizi, ashobora no kubikora yabigambiriye. Uwo mwanya ntimwamukizereye Yesu muri Yesu ubwe nyirizina, ahubwo mutangira kwizera wa muntu uhagaze imbere mu ruhimbi, kuko sengesho muri buvuge arimo arabareba, arimo arakora, murinjira muciye imbere yiwe. Ibyo nabyo ugasanga ni impamvu imwe yerekana ko ahantu urimo ukorera hari imbaraga mbi zihiga ubuzima bwawe. Tugomba kugira ubwenge rero mu buryo bushoboka bwose, no kumenya neza igikwiriye gukorwa mu nzira runaka. Kuko urumva afite ibimenyetso, afite hari bukandagire mudakandagira, afite ibyo ruvuga mutagomba kuvuga, afite protocol utamenya zo ntabwo ushaka kudobye umutekano ni ngombwa no kuwurinda. Hano ugasanga utuntu twihariye, utuntu turaho, kandi ukabona ko umuyobozi w'itorero afite icyubahiro kirenga icya Kristo muri iyi si. Nushaka amenya ngo ibi bintu ndimo ntabwo ari byiza. Akeneye kuvugwa neza kuruta kuvuga Kristo no kuvuga Imana yabikoze. Kandi ahenshi bakanashishikariza abantu kuvuga ibyo bintu. Niba ibyo bintu bibona buri munsi mu itorero urimo, nushaka menya icyo gukora, usaba Imana iguha ubwenge.
banavuga ku muyobozi ukoreshwa n'izindi mbaraga runaka, akenera ko bamuvuga cyane kuruta uko bavuga Imana mu rusengero. Umushumba wanjye Imana ye ndayizera. Wowe ufitiye ntabwo wumva ko harimo akantu ukwiye kumenya? Bivuze ngo ntubona Imana ako kanya, ahubwo bakwiyereka nk'Imana iguhagaze imbere. Niyo uzasanga abantu benshi turamya abantu kubera ya mashusho amanitse imbere yabo, ikindi kudutegeka ko tubavuga kuruta uko bavugwa, ikindi gushaka kwemeza neza ko aribo basa nk'ari mu cyimbo cy'Imana. Aho hantu ukibibona, nyaboneka gira ubwenge utekereze unibaze. Nizera ko aya magambo ndimo mvuga ku munyabwenge ukunda gusenga, uwambaje ikibazo arimo asobanukirwa. Nari ndimo mvuga ku muyobozi. Buri gihe guhabwa icyubahiro kiruta icy'Imana ishobora byose. Abantu bashobora kukiguha pe, ibyo birumvikana rwose, ariko we gushaka ko bakiguha, we kukisabira ngo ndaje Imana yanjye ikwereka ibikore. Hari Imana zingahe ku isi? Kandi ugasanga umuntu nawe yemeye ibyo bintu. Menya ko icyo kimenyetso ukwiye kwitonda ukagira ubwenge, hatagira undakarira ngo ndimo ndabyisha kugira ngo nkuzane iwanjye. Oya, nta rusengero ufite. Iki kintu kirakomeye, bitangaza, abantu barasengwa, abantu barayaramywa, hirya y'ifoto n'ibyo byose birahari, byose biteye ubwoba nashaka kuvugaho cyane. Icya gatatu, kutigisha agakiza gafatika no kutigisha abantu guhinduka bagakorera Umwami Yesu Kristo. Matayo 28:8 yavuze ngo nuko mugende mwigishe abaremwe bose, mubigishe kwitondera ibyo nababwiye. Uzemera muzamubatize, mumwigishe kwitondera ibyo nabategetse. Muri izo sengero nta butumwa bwihanisha buhindura buhaba, ahubwo ni miracles, fire, miracles. Rero ugasanga buri gihe ni ibitangaza, ariko ubugingo bwacu, ubugingo bwacu bugomba kujya mu ijuru, ugasanga ntabwo abantu babwigisha. Ukabona ahantu barigishije kuva ku wa mbere, umwaka ugashira, ijambo agakiza rishobora kubonekamo nka rimwe mu myaka ingana. Aho rero menya ngo ntaho kwitonderwa, kuko tugomba guhinduka nk'abana b'Imana, ndetse tukambara imbaraga, ndetse tukagera ku rwego tungana. Icya kabiri, umuntu ashobora guteka. Icya gatatu, kutigisha agakiza. Kutigisha ko umuntu abohoka, ukakizwa, ukakorera Imana, ukabana n'Imana, ukagendana n'Imana, ukavugana n'Imana, mbega uko Imana yoriyanta ibintu byiwe mu nzira nziza, kugira ngo ubashe kugera ku ntsinzi nyayo yo kubaha Imana no gusenga Imana. Rimwe na rimwe uzasanga buri gihe bigisha gusa ibyo bintu kutiyanja mu bitangaza na uyu, bagusanga bifigira ubuhamya, ibintu biri superficie hejuru, banyura hejuru bagenda ariko kugira ngo bajye deep mu kwigisha umuntu kugira kagakiza gasukuye cyane. Ugasanga bamwe barabyemera ngo biremerewe, ariko umuntu ujya muri korali ntibyemewe, ntibijyariya. Bwo ugasanga bashoboye amadisipurine menshi atandukanye. Menya ko aho hantu uri n'ubundi hari umutego hategewe, kandi umenye ko hari benshi bahaguye barimbutse, hari benshi bahaguye bagiye bapfa inzira itari nziza kuko bakurikiye ibyo bintu. Icyo nemera cyo, abo kubaha tububahe, ariko ntidutegetswe kububaha. Tububaha nk'uko bisanzwe, ariko hari umurengera. Abantu batigisha Kristo neza, ugasanga inshuro ziri aho gusa, bari mu isezerano rya kera, bari mu bintu bidasanzwe, ugasanga ntibashaka kuvuga izina rya Yesu Kristo. Kandi by'ukuri koko amaraso ya Yesu niyo atubora. Iyo utiga gukizwa, ubusa nk'uri mu rusengero, ariko utazigera wegera Umwami. Yavuze ngo ku munsi w'imirubazo mu Mwami ati nabamenye ryari, ngo twahanuraga imbere yawe, twariraga imbere ati sinigeze kubamenya. Aho rero ni mu binyuma byinshi.
ikindi cya kane kudaha agaciro ijambo ry'Imana mu rusengero. Bashobora kuramya bakaririmba bakabyina ariko ijambo iminota ibiri bagahita bigendera nta kujya profondisa, kandi wakora ku cyaha wakwigisha ku bintu byo gukiranuka induru zikavuga ngo bangamiye abantu. Hitondere, menya ikintu uri bukore, menya icyo ugomba kumenya no gusobanukirwa. Imana iguha umugisha mu izina rya Yesu. Ndifuza kugira umugisha w'Imana. Ndifuza ko Imana igutabara kuri iyo nzira. Ni ukuvuga ngo icyo gihe iyo umaze kubona ko kwigishwa ijambo ry'Imana bidahari, bivuze ngo nta n'imbaraga zo gukizwa zihari. So rero umenye ibintu ushaka wakwitonda. Ikindi, gukoresha ibimenyetso bidafite aho bihuriye n'ijambo ry'Imana. Koresha ibimenyetso pe. Abantu bizaniye ngo ni muri profesi ngo gira gutya ngo gira gutya gira gutya gira gutya gira ibintu, ariko wareba ugasanga ibi bambwira muri biriya birahari. Nuvuga ngo abantu twihimbiye gukiranuka, twihimbira kumva ko tukakora ku marangamutima y'abantu bakumva basenze bakirijwe, ariko ntabwo ari ko kuri ijambo ry'Imana. So rero ni ibimenyetso simusiga byerekana ngo aho ndi ntihemewe. Ahantu kabisobanukirwa ndakoresha ibimenyetso bidafite aho bihuriye na Bibiliya. Bidahuriye na Bibiliya, bidahuye batoranya bakazana harabura ngo gira gutya Imana iraza, ngo gira gutya Imana irayumva. Mbega ibimenyetso rimwe n'ugasanga nk'umuntu yuze kumushikira namwe ngo ningire intoki gutya ndamwangira ngo ngire intoki ukunda mwana ibyabyo nabikora ko nvanze ibyo nimukora. Urumva nubwo ambajije ngo nimbikore azi ko ntari ubikore, kandi nimbyemera deja ninjwemo na wa mwuka yararimo kandi shaka umwuka njyamo. Rero ni byiza kumenya ngo aho hantu bakoresha ibimenyetso bidafite aho bihuriye n'ijambo ry'Imana. Harazunguza ibitambaro mu rusengero mwabikuye ko kuramya kwadutse. Nakabazo. Hari n'andi bakoresha ibindi byinshi ubona bitagikenewe kwanza mu nyemere bitagikenewe. Ibimenyetso byinshi harimo udutambaro utamenya, utwo bita faya, utwo bita fata zunguza agatambaro nta makuru wamenya, yambaye impeta yayigutunze kandi ukunze kuyambara kuko iburyo ugasanga buri yigisha iyindi, kandi barabona kwerekana buri yakigisha iyi kurya afashe mikrofone iyi mpeta igomba kugaruka uwayitunze wese byose kuko abantu bamaze kubona ko bakeneye gukira, noneho kubera kubona amafaranga byoroshye bahita bashaka inzira yo gukira ku ngufu, inzira yo kuranga abantu bitanga uburyo bukomeye. Rero aho ugomba kuhirinda cyane ukamenya ngo sinze ndihe bimeze bite kandi icyo Imana ishakaho ni iki muri bino bintu. So wese aguha umugisha kandi akugenza mu byo ukora byose. Imana igutabare. Reka dukomeze tuganira, Imana ikugenza mu izina rya Yesu. Rero kuba wavuga ngo narakize indwara runaka aransengera, hari ibintu yankoreho imihango ugira gutya ngo ndagusiga amavuta ndakuderivura mu gitsina, ibyo ntibibaho. Abandi ngo ibikoresho by'abagabo ngo ryo biderivura umuntu, njyaho nabera ku isi nabaho. Ntabwo umubiri w'umuntu ukoreshwa ibitangaza nyakubyara. Vuga ngo Imana yahaye umugisha sexe y'umugabo ngo kugira ngo aderivure abagore babyare, ntabwo wumva ko ari ikinyoma kiri aho ngaho. Rero ibintu bitangaza byakoreka, ibyabaho byose, ibyavugwa byose, usanga bakoresha ibimenyetso bitandukanye n'ijambo ry'Imana. Yesu yadusigiye ikintu kimwe. Iyo mba ni mwitana mvuze ngo amen. Yadusigiye ikintu kimwe. Yaravuze ngo mbahaye umwuka wo kubana namwe ibihe byose. Ibindi abantu bizanira bishyiriraho biri hirya y'umwuka wera ni intambara no kudasobanukirwa. Ibimenyetso runaka, hinduranya intebe na mugenzi wawe, ibintu byo urankura ku ntebe yanjye ushyire ku yande, ese wongeye kucana mu ntebe nawe nzi yavuye yaje gute. So rero ibi ni ibintu bikomeye nkweretse, ni pati ya mbere, tuzagira pati nyinshi. Niki ukwiye gusobanukirwa? Bakoresha ibimenyetso. Hari uwo nabonye yaparitse imodoka mu rusengero ngo adakandagira hasi, hari ugenda hejuru y'abantu, hari ukubwira ngo urya ikintu kitabaho,
hari kugira ngo hurutura amafaranga ngo ngiba by'ikaritusi ko bihindutse amafaranga. So rero hazaduka abahanuzi b'ibinyoma ndetse n'abigisha b'ibinyoma n'isengero ziri nk'ibinyoma. Nugera aho hantu ukabona umuhanuzi ameze gutyo, umushumba ameze gutyo, menya ngo uri mu itorero Satani afitemo imbaraga zikomeye kandi zikugora. Niki wakora rero? Iyo umaze kubibona ugomba gutekereza ibitangaza bizaba ngo ndetse bazamanura n'umuriro, bazamanura umuriro, abantu bagwe hasi, abantu bahirike, ariko usanga ibintu bakora binyuranye n'ukuri kw'ijambo ry'Imana. Abantu bose bazana harimo no gucisha kuko bafite imbaraga. Ubundi muri iyi si ya none yaba umucuruzi n'udacuruza, udacururiza ku muti yahawe n'abapfumu, acururiza ku isengesho. Udakora ibyo byombi nawe muzi ukuntu amererwa nabi. Rero no munsi mu nsengero harabananiye gukoresha imbaraga z'umwuka wera, ahubwo bakoresha imbaraga z'ibitambo batanze n'abantu batanze iyo kure, ndetse barangije bahita bahuma amaso. Bityo bituma bamanipira abantu ku buryo bukomeye. Kugira inama rero ngo gira ubwenge urebe kure. Turakomeje naho butaha, ngira ngo ku munsi wo kuwa gatanu ikiganiro uzacyumva humura, kandi Yesu akugire neza. Imana iguha umugisha, Imana igufashe. Menya ibintu maze kumva, wirinde uhindure cyangwa wiga uburyo bwo kubaho umurimo w'Imana. Muhabwe umugisha n'Imana. Imana agira shalom shalom, ibihe byiza. Ubumwe bw'Abera Ministries, amavuta akandagira amateka, ubuzima bugahinduka. Mu iyerekwa ry'umushumba Rivera Ntambabazi Jean Baptiste, ubwo yasengaga Imana yamuhishuriye abantu benshi batsikamiwe n'amateka mabi, imuha amavuta ngo genda uyasuke kuri bariya, ubuzima buhinduke. Amavuta akandagira amateka, ubuzima bugahinduka.